ibintu byakomeje gukara hano amatika ni barajya mbere urwagano rurimo rurajya mbere kabisa hagati ya sky tuna dumba barenda kwica kaobe reka mbaze nguhereza ikaze mu kiganiro cyacu ngo ndakuntu ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi aho uherereye mu mpande zitandukanye z'isi uyu munsi ntago ndi kundi ndi ngenyine ndi kumwe n'umuntu wanjye kabisa ariko we inshuti yanjye yamaye ndahabaye ndagarutse kabisa banyita pasi iminsi myinshi mutanyumva ariko buriya rutundi turi umuntu abahugiyemo ariko ewana kuri isaha ndahari kabisa ndahari ndahabaye ubu ngubu rero tugiye kugaruka kuri byinshi cyane biriho biravugwa kabisa amatiku ndi kubona imihanda amatiku abasaniki byakaze ibintu byabaye danje byakaze sky itarenda kwicana n'uwo bita dumba sky tuwaye kuzana ishaza yasaze yaza actually murabizi ko dumba amaze igihe kinini muri imyidagaduro amaze igihe kinini cyane ariko amaze igihe kinini cyane n'abantu bamushimira cyane bavuga ko yagiye bafasha mu buryo bumwe dumba amaze igihe kinini mu myidagaduro nyarwanda kuko yatangiye kujya akora amashalenji igihe kinini cyane ntekereza ko ari mu batangiye gukoresha Instagram kera cyane ari mu bantu batangiye imbuga nyinshi Instagram ya YouTube amaze igihe ntagari uwavuba ubu ngubu ntagari uwavuba amaze igihe kinini akora amashalenji atandukanye azwi n'ibyamamare byinshi akora inkuru nyinshi zitandukanye kubona umusani yaba yafata indege akajya hanze ubona ko hari indi reva amaze kujya ariko dumba ikindi kintu ntazweho ni ibijyanye n'ibyana dumba kuko babona hari bora akunda kunyuza kuri YouTube akenshi abayivuga ibintu cyane ari kodinga kubyara uriya mu baby bamwita ngo ni Jackie ni uriya mu baby bita Jackie de Jackie kabisa ubona akavuga ati ngiye mu Rwanda dumba cyakoze nakemera kumubyarira aho umukobwa rero avuga ati nakemera kubyarira nuko bazi ari ubushuti buba buri behind mwamufitanye uko ntekereza ko ntabwo umukobwa ashobora kwifata avuge ngo uyu nakemera akamujyanira nta bushobozi ngira urabizi ko hari n'ama interview myinshi bakoranye bagiye bahura utuvideo twinshi urumva ko nyine kuwo umukobwa yajya kwitangaza akavuga ati uyu musore njyewe bibaye ngombwa sinazo yaza urumva ko hari kintu baba ari nta hantu mwamuhurira sky itarenda kumuresha ubutaka Skaitu yasaze arimo aramutuka bikomeye cyane dumba ngira murabizi ko ari mu ba influencer cyane bari gufasha muziki nyarwanda kuri ubu ngubu tuvuga ko ari we twavuga ko ari we uri gusupportinga new generation uraza gusanga abapeti bose bari kujya ku itangazamakuru bavuga ati bashimagiza dumba bavuga ati cyakoze dumba no muntu Skaitu nge sindi kwibaza ikintu cyane muteye kuza avuga ko amushitinga ko nta kintu abikoraho kandi tubona abantu bazamushimira aya matiku ya sky tuna na dumba sinzi akuntu turi buze kubyita ariko ntekereza ko abatipe biragoye kumenya ibintu byabo ejo urabona dumba avuze kuri uyu ukabona arahindukiye amuvuze neza nyine ukaba confused muri ibyo bintu ariko gusa ngewe dumba ndabizi ntabirye nabonye ama interview apeti benshi abantu batandukanye bamushimira cyane ko hari ikintu yakoze bahinduye dumba no a supporting impano zikizamuka kandi sinzi impamvu sky to wenda yavuze gutya sinzi impamvu sky to yagiye amubwira amagambo akomeye arangije aranamutuka ati yavuze ngo nimba ngo umuntu amuhaye ngo ngomba ngarukwibagirwa nimba ngari umuntu wa nibanga umuntu wa sindi kwibuka neza ariko ni igitutsi yamututse cyane bikomeye byahise bipostinga n'abantu benshi cyane Instagram amagambo n'amagambo sky tu yavuze ari kuri imwe muri YouTube channel zizwi cyane mu gihugu ni MI Empire irene muri ndahabi waheruka kugurutsa akajugujo kavuza mu kire chopa sky tu akaba ari bwo yatangaje aya magambo avuga kuri dumba sinzi ikintu bapfa ariko bigaragara ko dumba ari ikintu hari igihe umuntu ububizi ko akora ibintu ari
ariko hari ukuntu akwihishemo yeah. Aya akaba ari cyo kintu ari kumuhora buriya turi gutegereza dumba nawe ntago aribuze kugira icyo abitangazaho dumba aribuze kugira icyo abitangazaho turi buze kumenya ikijya mbere yego turi buze kumenya ikijya mbere kabisa hagati ya dumba ndetse na sky 2 turaza kumenya amatiku ahishije wasanga atari nibi ngibi gusa wasanga atari nibi ngibi kuko ari ukuntu aba bastar urabizi uyu sky 2 numuhanzi nubwo akora ibiganiro bitandukanye azwi mu biganiro bitandukanye ariko numuhanzi ari giye ucobora gusanga nka mbere yaramwatse nka support ya mwaka nka support dumba kandi dumba ni watangiye mbere ye ya mwaka sa urabona aba bantu bakora ku mbuga nkoranyambaga abantu bakora imiziki baba bakeneye cyane kuko dumba urabona ko dumba neba uyu mupeti bita sinzi sinibuka izina rya rikaheruka gukora karirimbo ngora tateta mfite tu no uriya mupeti dumba yaramufashije avuga ko kugira agera hageze ya mupete kid kuko amaje kuzuza ageze mu emo indirimbo imaje kuzuza emo ni ibintu byiza cyane byo kwishimira kubona ko umupete uza nimba dumba afata agafasha umupeti nkuriya reba ino ndirimbo ndakeka niyo isi bapapira cyane hari izindi umupeti yakoze ariko ntabwo zamenyekanye ntabwo zagiye zimenyekana kuba akoze ino ndirimbo ikagera mu emu bigaragara ko hari indi support atari afite yagiyeho akaba rero wagaragaza ko hari support ya dumba akaba ari cyo kintu agaragaza bigaragara ko nyine dumba yamufashije ku buryo bukomeye kugira ngo indirimbo yigere hari igeze kuko benshi bayikoreye ama challenge benshi bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda indirimbo yarakunzwe cyane rero amatiku ya sky tuna dumba ntekereza ko ariko akundi usaba umu influence ubufasha bwo kugusupportinga akabukwima noneho we wamara kwizamura urabizi ko nabagize no kuba kuri muri na buri ngoni bari abatipe bakora boros meze nka comedy bari rukanze bashaka platform uwo bikubiseho wapi abwira ibintu by'abaterekare ariko akanya basigaye bakora videos ba shooting avuga ati kanya ajya kuvuga ntawa gutinya kuvuga mu izina akavuga mu izina ubu ngubu nanjye nagukoresha ubu nanjye nagukoresha rero aya matiku ntekereza ko ari ho hantu abaturuka kuba umuntu yaranze kugufasha kera noneho wowe ugahatana ukajya ubona noneho bari kumusingiza wabona bari kumusingiza ukavuga ati gute bamusingiza nyina mwatsa support kera arayinyima none gute bari kumusingiza kumufata nk'akamana gute niyo mpamvu rero nguye kugutu ukavuga ati mushenzi biki wowe wibeshya abantu kuko nyine ntabwo yagufashije kuko wowe ntabwo yagufashije urajya aho uvuge ngo afashe abantu uwo ataragufashije yaba ari ikibazo cyane gusa icyo nabwira abantu niba ari ubwa mbere bageze kuri Rema Empire nibakore subscribe share and comment mutubwire bijya mbere hagati ya dumba ndetse na sky kuko uraca haranyura uwambaye imihanda yanyere dumba ribuze gutanga ukuri imihanda ese iyi mihanda ni ya dumba cyangwa ni ya sky 2 twese turabazi muri iyi mihanda ya social media gusa mwibwe ko dumba niwe wabuye imihanda wegeze ariko nanone sky 2 hano ari hejuru n'umurabe kubabe gusa reka dusezera abantu tubabwire ati bagome bagubwe neza kandi weekend nziza kabisa turabakunda cyane ciao